ਨੂੰ ਮੂਹੇ ਜਰੀ ਉਜੇਰਾਈ ਨੋਂਬੇ ਸੋਸੇ ਨਵਸਾਰ ਨਿਵਸ਼ਾਤਾ ਨੋ ਪੁਨਾ ਮੁਸਾ ਬੋਨੋਂਜੇਰ ਬਾਰੇ ਵੇ ਦੇ Vasure ahí va ya ya we watu tenia mutira maja kusura vadei muy bien aje dice Manuel happy mama va con como ya gofa con niña nara kuma gutabaye muri bihe bino turagira ngo rero dukoreshe umwanya muto w'ishoboka nk'uko umuyobozi wa gahunda abivuze mbere na mbere turagira ngo tumenye uyu twaherekeje ninde John ntabo hano undi ninde ubanze mumenye amateka ye ndagira ngo nsabe Nyirasafari Christine atambuke tubwire amateka ya John ni mushiki we umukurikira mu kwa Montege yihuta akoresha iminota mike ishoboka nita Nyirasafari Christine nkaba ndi mushiki wa ntawuhanye undi John nk'uko wabinsabye ngiye kunyuramo muri make imibereho ya John. John yavutse tariki 15 z'ukwa 11 1964. John rero ni muntu ki? John yavukiye ku Muhima mu kagari ka Kabeza umudugudu wa Sangwa aho yize primaire yize muri ekore primaire Kongorezi hari igikombe secondaire yiga NP niko bahitaga kera kuri Shyira. John aho yakoze muri kese dekari. John yakoze muri Sakuguru, ubu ngubu yakoraga muri Roto bicuruza amatanga. Mu buzima bwe yarangwe no kubana n'abandi agasabana cyane. John yakundaga isuku, yagiraga isuku cyane. Iyo watindaga gukora ikintu ntabwo yatinyaga guhita akikorera kubera ukuntu yakundaga isuku. John yagiraga ubuntu, agatanga pe bitangaje. John yubahirizaga inshingano ze. Yari umuntu ukunda no guteteshwa cyane, ntabwo yifuzaga umuntu umubwira nabi, yifuzaga ko umuntu amubwira neza. Aho tuvukana barabizi, bamubwiraga ngo sheri wanjye umubyinirira. John yaranezerwaga mugakina mukaganira akakubwira byose. John yari inshuti yanjye, nta kintu atambwiraga. Icyamubabaje cyamushimishije yarampamagaraga akambwira kwicara tukakiganiraho. John yakundaga kwirira ubugari, akaba yahera tariki ya mbere akageza kuri 30. Yakundaga ubugari cyane. John agakunda umuziki, nta mwanya wapfaga ubusa. Yumvaga yakora umuziki nyuma y'indi mirimo yose yakoraga umuziki. Mwese murabizi yaririmba indirimbo yitwa Inyanja, akora n'izindi ndirimbo nyinshi. Yaririmbye hano muri worship team nk'uko wabikubwiye, aririmba muri Moriya. Mbese nta mwanya we wapfaga ubusa. Ubwo rero yari afite n'indi album yari atari yasohora, hari izo yambonjeje ngenda zifite ndazumva z'Imana ariko nziza cyane. John rero atabarutse afite umugore, afite n'abana 7, abahungu 3 n'abakobwa 4.
uburwayi bwe yari atuje cyane ntiyigeze yanduranya kwa kundi umuntu yanduranya hoya yaratuzaga cyane kandi akagira ibyiringiro gusa naravuganaga akakubwira ati umunsi umwe nzataha ku wa gatandatu bucya ataha namaranye nawe amasaha atandatu turaganira ubwo yari afite umwuka mukeya ariko hari ibyo yabashije kumbwira ndinguka yarambwiye ati waje wowe naburaga sinakwifuzaga ngo tuganire gusa kubera umwuka yari afite ntabwo yabashaga kuvuga neza umwuka usohoke ariko muri bimwe hari bikeya yabashije kumbwira ashimira abantu anambwira cyane abisubiramo kenshi ati nta kabuza ngiye gutaha amubwira nti urabyumvamo neza arambwira ati ndabyumvamo ngiye gutaha yumvisha indirimbo nahise muri telefoni igiswahili arazumva neza akajya yikiriza John twaramukundaga twese nta n'umwe utifuzaga kugumana nawe amasaha yose John rero yaratashye ahasigaye nuko natwe baharanira kuzamusangayo turashimira rero abantu batubaye hafi itorero abaririmbyi abaturanyi abavandimwe inshuti turabashimira ubwitange bwanyu kandi nabakangurira kugira ngo umuntu najya agira ikibazo mujye mumuba hafi hari uko umuntu aba ashaka abantu bamutega amatwi bakamwumva mujye mumuba hafi bityo muzajya mubasha kumuherekeza neza John rero Imana imwakire mubaye murakoze tumenyana twamenyanye hashize imyaka 26 ninjiye mu muryango wabo nk'umukwe yambaniye neza nka murama wanjye igihe kigeze ibyo kuba umukwe bivaho mba umwana mu rugo ambanira neza nka mukuru wanjye icyongeye aba inshuti yanjye nimvuga ngo inshuti yanjye by'umwihariko uburyo abantu baba bavandimwe ariko n'ubucuti bukiyongeraho icyo ni ikintu kindi kiba kiyongereyemo aba inshuti yanjye John ni umuntu twajyaga inama ubwo rero mu burwayi bwe itariki 2 z'ukwezi kwa mbere barampamagaye bati ararembye nibwo nagiye kumufata mujyana kwa muganga yarakororaga ku buryo yari amaze igihe kinini cyane ataryama atanasinzira tugeze kwa muganga twe dukeka ko arasinizane twatanze byose dusanga nta sima ntayo noneho tubanza kugira ngo ni na korona nayo bayitumye barayibura bamaze kuyibura icyo gihe twaratashye njye nawe dutaha tubabaye nibura niba sima tuyigwa igaragare bayivure cyangwa ibe na korona umuntu abimenye uburwayi bwa John rero bwakomeje kugorana tujya gutanga ibizami hirya no hino biza kurangira dusanze umutima warabyimbye uruhande rumwe n'ibihaha birimo amazi ibyo rero abaganga bakoze ibishoboka byose mu minsi igera kuri 13 twamaranye mu bitaro nabanaga nawe amasaha hafi ya yose John yarwaye nk'intwari kandi akarwara yihangana iyo minsi twamaze rero turongera dukoresha kontorore usanga yamaze yari mu bihaha yashizemo n'umutima urimo kugenda woroha baduha imiti turagenda tuyikomereza mu rugo muri iyo minsi twamaze mu rugo twajyaga dufata umwanya wo gutembera nimugoroba kugira ngo turebe ko ashobora guhumeka neza tukamanuka tukazamuka John mbona arakize nta kibazo mu minsi mike uburwayi bwe buza kongera dusubire baratubwira bati ibyari byose nta kindi gishyashya kijemo bimwe yararwaye biracyari bya bindi turagenda dukomeza imiti haciye igihe kitari kirekire cyane rero aza kongera kuremba aremba ari nijoro icyo gihe sinari mpari nari mu rugendo rw'akazi i Rusizi nibwo nabwiye abavandimwe muti rero duhamagara ambiransi icyo gihe baratubwira ngo uzagiye mu mpanuka nimusindagize mumujyane ku muhanda yaba ari imodoka ya polisi ariko John abashe kugera kwa muganga ibyo byarakozwe rero John agera kwa muganga abaganga bamwitaho
ariko kabona arimo kugenda rushaho kuremba igihe cyarageze rero aho ngarukiye nabwo mugeraho yaranegekaye n'umwuka ari mukeya John muri kwa kwihangana kwe akajya avuga ati ariko nzataha baza gusanga rero n'inyama zo mu nda n'impyiko n'imwijima byarangiritse nguko uko John yatashye kandi John ataha nk'intwari John yari umuntu ukunda abantu akaba umuntu ukunda akazi twagiye tujya inama kenshi z'imibereho yacu y'igihe kizaza ariko ikimbabaje nk'umuntu ni uko agiye gahunda twari dufite tutazishohoje ariko Imana yo iba ifite gahunda yazo Imana muhe iruhuko ridashira twagira ngo dusabe n'umufasha we atambuke aze agire icyo atubwira Haleluya njye mpagaze ahangaha uhagarariye umuryango wa ntamuhano ndetse nari umusango wanjye ntamuhano ndibyone twashakanye igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu abana bakigera barafungwa umwana umwe ariwe twese akunda imyaka itatu agaruka aransanga akomeza turabana uku kubana kwacu nta bibazo twagiranye igihe intambara itereye ahunga duhunga ukubiri njya Tanzania njya Congo ariko tuza kongera guhura duhurira Tanzania nongera turagaruka mu Rwanda dukomeza turabana tugaruka mu itorero ryacu dukomeza gukora umurimo w'Imana dukorana abana tubana mu mahoro kugeza mu mirire turimo atubungubuke barongera baramufunga dufitanye abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri afunga imyaka ibiri arataha abana tubana mu mahoro ashaka akazi arakabona akora muri sakuguru akigura akamu ajya muri roto ariho yari ari kugeza isaha ubwo rero mu burwayi bwe ubundi yatangiye gufatwa ubu ya noheli ni bwo yatangiye gufatwa ejo bundi tariki makumyabiri n'eshatu za cumi n'abiri nibwo yatangiye kuvuga ati njyewe ndumva mu Rwanda hatameze neza amubwira rero ko kujya kwa muganga kwisuzumisha kugira ngo icyo urwaye aravuga ati niko bimeze ajya kwa muganga arivuza arataha noneho noheli iragera kuva mu rugo ya noheli neza twishimye tumeze neza twakomeza kugera ku itariki ya mbere igihe ubunani neza nk'abana twishimye tugurira ihene tugurira amafaranga tuba mu mahoro umwaka tuwurangiza neza mu mahoro noneho muri iryo joro
やっぱり治安でね、無害者ばっかりというところも、だいぶやって、どんどんどんどん動くか、わわん、その、わんばやしも。大きな人は、どこかばやしも、最後は、君も、あれこれこっちでかんのか。あんがせかねあんがね、こいだうち。あかんというところも、流れてのちだちでよくあのがん。ああ、ほんでら。おみじゃのかもがんがさんってとさんって。おはじですね、もう川もあらね。そらもてらがしんじゃかもずぼら。そっからずらったんすけね。あっちわがわ。ちわがわが。おだなもがんが。おみれたくねはもちょうま。あとも超まあ、今皆様おがつぎはじゃあ使わないためせねえさ、でらちらかわさ、だんだなもえねえさっておもちもめずぐっちゃ、おめでたことにてりかがめ、あっちえんだじゃよ、あんじせ、あたらさもんとんだもんじらねえろ、わかわかろこめきか、えぇさもかき、おんじかろこ、うん、私は一緒にいる。あのまたあっちにしろ、やったのか。で、もちろんね、あっちにだけのことだろう。で、もちろん、自分のものを見に行く。見たくねえかを。そんなことで、ずっと出すのは。あの怖さ、あの怖さ。で、あっちに。あんじゃもかなにしもなるか。なんか、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムジュパチ、ジャムパチ、ジャムジュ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 パチ、ジャやから、ねえさん、この子、さっきめにゃれる子、やすごいパームパームが、さあ、おがんこ、めにゃくやすごいパームパームが、たとえちもくにゃなぜいんで、さんじえんだんじゃよ。えんだんじちゃう、だらむこわ、んじゅくくるわ、さあ、たおにすねえ、どんごのこもわ、んじゅくくるわ、んだむこわ、さあ、もう一度、私のことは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 、私もう見えらん、これよ、ここがガチ、これがくるくも、あっちへ、これとなんかちょっとからな、見えたんだけど、これが待って、これとでこういうんだことがさ、うわ、これでらっぽがたくん、あれでもさ、あのおめでねえさ、わしのことがこのことなんだくんちゃう。リーランスでフォアカネアハンビラティチャラクンデレクトガイボガナテアハンビラティウアンババリネスタムガウミンサンダフォーレラワジスアクランババリネスタムガウリブチホアクランババリあんがにもかわむさに、なっこわわれるぼう。なっこわわれる。
nanyi ndamubere se nanyi urambabariye nanyi urambabariye akwegura amaso ati nurambabariye ndakubabariye noneho dusenge ati yego yicara ku buriri turasenga amaze gusenga ngaho ryawe araryama kuryama nyine ikomeza ubona bahitaga baduhamagara arakubwira ngo bagiye kunduka bamujyanye mu cyuma kingurura impyiko barabona impyiko ameze neza turagenda tuvayo bagiye tumarayo amasaha ane kugera mu icyo cyuma turataha dusubira muri sare nyine baraca mu gikoni barongera badusubizayo duhabaye kuwa gatanu kugera kuwa gatandatu nicara nyine hagati aho kwa sena nibwo yaje kandi hagati kuwa gatanu aganira aganira turi kumwe bizagumana rwose tuvugana na pasiteri nyine ikiganiro cyagombaga gukiranura teye ubwaho mwarimu mbona bucyo nawe araza baramusura ikiganiro byari bisigaye byose ubwo nibwo bigeze ku cyumweru aricyo yatashyemo yirirwa aho ngaho nta kibazo afite ameze neza bigeze nko mu masaha cyenda arambwira turabizi ati ngenda ndashaka gukaraba reka njye gushakira amazi ndagenda mushyuhiriza amazi ndamukarabya ngira ndamuryamisha umwambika umuryamisha mukandikanya gato hejuru kuri ye arabyuka aricara muhereza n'ikanya aririsha arasamira aririsha muhereza ji arinywesha arangije ati wicaye hano aricara arangije ikintu yambwiye yarambwiye ati ukomere kandi uzandindira nkaho isibyo ni ukuri hasi wewe ukomere kandi uzandindira nkaho aba araryamye gato arangije arambwira ati uzi ko ngiye gupfa ntugiye kunsiga ati oya ntabwo ndagusiga atari ko ngiye gupfa noneho niba ugiye gupfa dusenye ati nyegura ndamwegura aricara amaguru ayashyira hasi anyegeka umutwe mu gatuza nanjye mufata ibiganza ashyira ku mutwe turasenga nawe agasenga umwe kwa mushyira na gusa akajya yikiza asenga turangije ati amen aryamaho gato arambwira ati mpereza ku matama amata ndamuha aramara gutomera amaze kugutomera ati ngaho nyorosa ndamworosa musigizaho n'umwuka arangije arambwira ati uyu mwuka w'umureho kuko ndi kumva utari kungeraho mwuka ndawongeza nongeje ati ntabwo uri kungeraho muganga twese joni bigenze gute ati muganga ati mwuka ntabwo uri kungeraho nawe arawumwongera arangije abikongera muganga noneho bimukureho ese ubu dukore ikihugu ati oya nawe urekere arangije aravuga ati muga ati reka ati byihorere kuko ngiye gupfa ati reka joni nawe wivuga gutyo nongenda mbona ngaho noneho iryamire cyane noneho rero ibyo agiye kuryama amfata ikiganza ntuze kumfashe ndekura nkorose neza akomeza kumfata ikiganza ndamwegera
arakomeza arandeba andeba nk'iminota itanu arangije arasinzira birangira uko nguko nguko k'umutwaro wanjye yatashe asashe nta bibazo dufitanye ntashe mbwiwe nk'abana be ngo yarahabango nzababwire ko yababariye kandi ngo nabo bazamubabariye nguko uko urugendo rwagenze nakunde umugabo wanjye niyigendere niyigendere nakunde nibyo ngibyo navugaga nabarutse amahoro kandi nzi neza ko imirimo yakoze yose yamuherekeje kandi abantu bose rwose nk'uko pasiteri yabivuze abafatanye na bibazo mwese mumubabarire rwose naho nabakinga nakoze kandi uyu muramu we imana izamuha umugisha kuko yamwitayeho akamuba hafi imana izamuha umugisha naragiye nsiganye abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri n'andi bantu icya mbere ni ishimwe ku badutabaye ni data duvuyemo ariko twese turacyahari hari n'abakudukomeza bo ikintu nashaka kuvuga cya mbere nta kintu narenza ku byo bindi batambutse aho ngaho bavuze byose ibyo bavuze ni ukuri hari umusaza mwiza uzi kubana n'abantu ukunda umurimo ibyo kuvuga byo ni byinshi gusa ibyo bavuze nta kintu nongeraho murakoze turi hano nk'abakozi bakoranaga na John na wandi abakozi twese twifatikanije n'umuryango n'inshuti n'abavandimwe ba John kandi twavuga ngo Imana umwihuko ridashira mu izina ry'ubuyobozi bwa Roto twavuga mu ncamake John twakoranaga yari muntu ki John atuvuyemo natwe tutabishaka ntabwo twakizimba mu magambo ngo dusubire mu byo abatubanjirije bavuze ariko John yari umuntu ukunda umurimo cyane kigeretse kuri ibyo yari umuntu ukunda abantu cyane ngira ngo twese nk'itsinda rigari uko dukorana uhereye ku bayobozi bacu bakuru nabo turi kumwe aha ngaha ukageza ku wo hasi nta n'umwe utavugaga John neza yari umuntu witabira akazi yari umuntu utasiba utakererwa yari umuntu mu ngeri zose uzi kubana n'abantu bose twagira ngo rero tubashimire John atuvuyemo natwe twumva tukimukunze ni igikuba cyacitse iwacu twababaye cyane twihanganishije inshuti abavandimwe umuryango muri rusange kandi mukomere Imana iri kumwe natwe twese murakoze